chai papaji lelo. Dignity Restaurant. Ngiye restaurant yakuye bagenzi kunzira. Inzara n'inyota bigenda nka nyomberi. Ereka ikinema ni ikiri mu nda. Nawe rero mbere yo gutangira umurimo, hanyura ufate kuri ako gatogo. Iyo boyirose ubugari n'isambaza, imbaraga zo gucyura umubyizi zibe zirabonetse. Uzingurengejeho ka cyayi k'ubwoko ushaka cyangwa ikawa utagira ukwisa. Dignity Restaurant we urakabyara gusa. Ku ifunguro rya kumanywaho rero ni ukwisanga, ukiyarurira ibijyanye n'amahitamo yawe self service. Dore ko hari n'amafunguro ya Kinyarwanda aherekejwe na za sambaza utapfa kubona ahandi. Niba kandi ufite ubukwe, anniversaire n'indi minsi mikuru, wivune kuteka, bishinge Dignity Restaurant batekere maze ibibagerezaho mwifuza. Abashyitsi bagubwe neza, apana bya bindi byo kubagugaza. Ibi byose kandi ni ku giciro kizima cyane. Icyiza rero, Dignity Restaurant ikora iminsi yose kuva mu cyakare saa 12 za mu gitondo kugeza saa 4 z'ijoro. Dignity Restaurant iri Nyabugogo mu marembo ya Kigali, ku buryo uri no ku isafari wahafata akantu kakakubera akabando kuri urwo rugendo. Dusanga ku mashyirahamwe muri Modern Market, winjire muri parking nini yo hagati, urayoborwa n'icyapa cyanditseho Dignity Restaurant. Wanaduhamagara tukagutegurira. Telefone ni 0788 644 642 cyangwa 0788 2292 199. Ngwino muri Dignity Restaurant, tuhatumire inshuti n'umuryango, turabafata nk'iyo muri imuhira.